Mu gihe u Rwanda ruri mu bihugu birindwi byatangiye gushyira mu bikorwa gahunda y'isoko rusange rya Afurika, hari bamwe mu bafite ibicuruzwa bavuga ko bagihura n'imbogamizi zo kubona ibyo bapfunyikamo ibicuruzwa byabo, ku buryo ngo bisanga bakoresheje ibihenze cyane cyangwa ibitajyanye n'isoko mpuzamahanga, ibyo bikabagiraho ingaruka. Aba ni bamwe mu bitabiriye imurikagurisha nyafurika Intra Africa Trade Fair riherutse kubera mu Misiri. Ku bintu bijyanye na packaging, duhura n'imbogamizi nyinshi, nk'urugero nk'amacupa, nkatwe dukora amavuta. Ariko nta hantu hamwe muri Afurika bashobora kugukorera rino cupa mu kirahuri. Aho bishoboka ushobora kubibonera ni muri plastike. Kandi imbogamizi duhura nayo cyane cyane mu Rwanda ntabwo plastike yemewe. Usanga iyo tugiye ku isoko tujyanye produit yacu ibihenze cyane ugereranyije n'iy'abandi, abantu barayikunda yego, ariko ntabwo bashobora kubasha kuyigura kubera ko ibihenze. Ibi by'impapuro biba bigomba kuba bitarimo ishashi. Rero nacyo ni imbogamizi, kandi inganda zibikora mu Rwanda ziracyari nkeya n'izibikora birahenze. Ikintu kitugora ni ukubona amacupa ambalaje. Bidusaba kwigomwa cyane ko tugomba gutumiza amacupa hanze kandi tukayakora uburyo twifuza. Urugero nk'iri cupa rifite ishusho ya Kigali Convention Center, nayo yavuye ku ishusho y'amazu gakondo Abanyarwanda babagamo kera. Kugeza ubu ngubu imbogamizi ziba zihari nka SME, hari umusaruro tubona, ariko nanone uburyo ugendamo ukagora, kuko nkatwe kugeza ubu ngubu dukoresha icyo bise air. Hari imbogamizi ku buryo dutwaramo ibintu. Icyakora iki kibazo si umwihariko ku Rwanda gusa, kuko kiri no mu bindi bihugu bya Afurika, nk'uko bigaragazwa na bamwe muri ba rwiyemezamirimo bo mu bihugu bitandukanye ku mugabane wa Afurika. Icyakora ngo izo mbogamizi bahura nazo ziza ziyongera ku myumvire ya bamwe babahahira biganjemo abo mu Rwanda no muri Afurika muri rusange. Duhura n'abantu bafite imyumvire itandukanye. Hari abumva ko twakagombye kuba tubicuruza hasi make cyane kubera yuko tutari Gucci, tutari Chanel. Hakaba n'abandi bumva yuko kuba baguzi haba haje mu Bushinwa igura make ko natwe tugomba gukoresha gushyira make. Ku ruhande rwa Leta y'u Rwanda bemera ko icyo kibazo gihari ndetse kiri gushakirwa umuti, nubwo hatagaragazwa igihe cyangwa uko bizakorwa. Uyu ni Minisitiri w'Ubucuruzi n'Inganda Dr. Ngabitsinze Jean Chrysostome. Hari abo twaganiriye bafite ikibazo cya packaging, nibyo turakizi ko dufite ikibazo cya packaging bitewe na politiki twahisemo yo kudakoresha plastiki, ariko nayo turimo turayishakira igisubizo. Turifuza ko haboneka inganda zikora packaging nziza. Umunyamabanga mukuru w'isoko rusange rya Afurika Bwana Wamkelemene avuga ko kwita ku byo gupfunyikamo ari ingenzi, ariko ko hakenewe uruhare rw'ibihugu n'ubufatanye mu gushyiraho politiki zorohereza abanyenganda kubigeraho. Akangurira kandi abashoramari kurushaho kuzishora mu gukora ibyo gupfunyikamo. Avuga ko icyo cyaba kimwe mu gisubizo cy'icyo kibazo. Kugeza ubu mu Rwanda gukoresha ibikoresho byangiza ibidukikije nk'amashashi ndetse n'ibya plastike bikoreshwa inshuro imwe ntibyemewe. Icyakora mu bihe bitandukanye hakunze kugaragazwa imbogamizi y'igiciro kiri hejuru y'ibipfunyikamo mu buryo bwemewe, ndetse no kuba ari bike ku isoko ry'u Rwanda. Abakurikirana iby'ubucuruzi bakavuga ko mu gihe nta gikozwe ibyo bizakomeza kugira ingaruka kuri ba nyiri inganda, ndetse ngo bakwisanga inyuma muri gahunda y'isoko rusange rya Afurika. Denise Mbabazi Mpambara, TV10.